Mutima uteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunze b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutse rya RDL yabategura igice cya mbere cy'umukino witwa Mwarampemukiye, wanditswe na Kubwimana Serafina, unononsorwa n'itorero ndamutse. Burya umwana ni umuziranenge, aho uzamubona hose uzabibona mu maso he, kuko aza mu isi atazi yaje. Iyo atakiriwe n'abasanze akisanga agomba kwimenya, ubuzima bumubera umusaraba uremereye. Ariko se mwana w'umuntu, uwo muziranenge ko abaje gusanga ari wowe umuzanye, utinyuka ute kumuterana ukamutangiza urugamba atagizemo uruhare? Reka mbareke mwiyumvire. Nkuragiye kari, ubuse gahunda z'ubukwe bwacu zatuzanye hano turazirangije. Jackie, tuzazikomeza muri weekend itaha. Mama ararwaye, nakarwaje cyane yatoraguye. Nako ngo bombi bararwaye. Nyuma bukuguhamagaye rero. Ntabwo ari we ni umuturanyi we. Ndabizi umuma nta kindi arwaye ni uguhangayikira icyo cyana agikunda kumva, wagira ngo niwe wakibyaye. Narabivuze rwose, ubundi abantu bagira impuhwe cyane usanga bibakoraho. Kandi kari tumutareba neza rwose, uwo mwana mama wawe yatoraguye ni wowe uzamurera. Ubu se koko uragenda uzagaruka ryari kari? Wese nkumbura naragenda se. Urabizi kari, reka tujyane. Tujyane kureba mabukwe nyine. Ndanagufasha tumwumvishe ko umwana yigiritseho ari umugogoro uzamuremerera, azamuhe leta niyo se ikaba na nyina w'abana nkabo. Oya Jackie, ufite ibintu byinshi ugomba gukurikirana. Gihe byanjye narabirangije. Aho tuzakira abatumirwa nakubwiye ko nabonye, kandi rwose warahishimiye. Naranahishyuye. Umuntu uzagabura abantu baje gutwikurura naramwishyuye. Ikinezo tuzaba mirari narayubatse rwose. Ubu bwawe wagiye kwihitiramo irangi bazayisiga, ubu rwose byatangiye no gukorwa. Uzakoze akazi gakomeye. Wewe ibyo ushinzwe ntarabikurikirana. Bari ibyo uharira rwose uwo mwanya wari gukoresha umerekezi wacu. Ariko mabukwere kwishima abonye tuzanye. Nyine sinkundi cyaro, ariko mbese kuko wungu ukunda twajyana tukareba uko mama wawe ameze. Gusa nyine ntuvuge ngo turareyo. Mpfa kandi ubwo se umuntu ujwe ko umukecuru arwaye bibaye ngombwa ko ndarayo. Komeza utegure gahunda z'ubukwe bwacu umukobwa nkunda. Ibyo gushaka gushimwa na nyoko bukwe byihorere pe, kuko n'ubundi yagushima atagushima namaze kuguhitamo muri benshi. Ahubwo rero nanjye mfite ikibazo kari. Ikibazo kimeze gite se kandi mukunzi? Nyine kwa mukuru wanjye urabizi ko bagiye kwimukira mu mahanga kubera ko umugabo we. Narabyumvise kuri radio ko bamugize ambasaderi. Eh, hari ikibazo se ntazagenda ubukwe bwacu bwarabaye? Kugenda ko bazagenda ubukwe bwacu bwarabaye. Gusa nuko hari umwana utemerewe kujyana nawe. Umwana utemerewe kujyana nawe guteza? Erega shaka risa burasa abagabo bose bemera kurera abana bo mu miryango y'abagore babo. Simbyumva neza. Hari undi mwana wanyu mufite se si wowe bucura? Ndi bucura, ariko nyine hari undi mukuru wanjye wakurikira guriya. Mbese twarana abana gara kwa mukuru wanjye. Ariko sheri, tumenyana ntiwambwiye kuko isi ufite umuvandimwe umwe ari uriya wakureze. Nyine nakubwiye uriho, ubundi rero kuko yapfuye ntabwo nigeze mukubwira. Pole mukunzi wanjye. Uwo mukuru wanjye rero bamutinda yiga, hanyuma atinya kubitubwira, agahora arwaye. Ariko ntitumenye icyo arwaye kugeza ubwo yagize arya ajya kwa muganga agiye kwivuza, tujye kumva twumva ngo yanabyaye. Ariko nyine nyuma yo kubyara nibwo yahise yitaba Imana. Utarira Jackie, ihangane rwose, si byo sheri wanjye? None umwana we niwe uvuga utemerewe kujyana n'abandi rero? Wabimenye kari? Erega bibaye vuba, umwana afite imyaka 3 na kino ubanza na kari 5 yonyine. Umwaka wose tumaranye tu n'inshuti dukundana, kugeza ubwo dutegura gahunda z'ubukwe, kuki utabimbwiye koko sheri? Genda neza ko abana nsanga muri uriya rugo bose ari aburiya mukuru wawe. Ariko wowe ibintu byose umuntu yihutira kubivuga. Genda nzi ko umwana bamufashe nk'uwabo pe. Ariko nyine natunguwe no kumva mukuru wanjye amamagara akambwira ngo ntirere ntaho tumujyana, ngo ngo ni wowe uzamurera. Jackie, ugarizwa n'uko bakubwiye ko ugomba kurera umwana w'umuvandimwe wawe. Wirira mukuzi nta kibazo, umwana tuzamurera, sibyo? Ucecekere.
kandi tuzamura nk'uwacu bwite twibyariye. Aho tuzabyara bose bazakura bazi ko ari we mfura yacu. Ariko barame mukiye n'ukuri kari. Barame mukiye cyane. Akubyanganye. Barame mukiye n'umwana. Bamukuye mu bandi bana yabonaga ari abavandimwe. Nanjye ngiye kukugerekaho imitwaro yo kurera umwana utabyaye. Nta kibazo mfite Sheri, nta kibazo mfite rwose. Umwana ni umuvandimwe wawe kandi nta kiriho ngo amwiririre. Kwerero tuzamurera nyine. Urakoze mukunzi. Nta kibazo rwose. Fubaru, uragira ngo mpamagare mama. Kwihangana byananiye. Nkuduteshe igihe wa mukobwa we. Urumva? Nkuduteshe igihe. Nubwo ngiye gushaka na futari ufite amafaranga mukambwira ko zama ibyiza byose nk'uko mubitekereza. Ntacyo azama kizatuma nishima mu mutima wanjye. Nzahora iteka ntekereza umwana wanjye. Kuko kuva mwamuntesha, isaha ku yindi mba mutekereza. Iyi, mbese uraduhindutse. Nitwe abagome kuko twagufashije gusubira mu ishuri ukiga ukarangiza yisumbuye ukaba umukobwa usa neza. Urabizi ibyo twakoze byose n'ibyo dukora ubu ngubu turabikorera wowe kugira ngo ugende ugire ubuzima bwiza. Niwitwara nabi cyangwa nafutari akakuvumbura ko wigeze kubyara kazi yako ibyo birakureba. Munyemereye ibi byose byahagarara ngasubira kwa mukecuru kureba umwana wanjye nkareba uko asigaye. Ndakuretse genda ubaru soka hamuzi ugenda ubwira abateraniye mu gisharagati abakwe n'abatumirwa uti nta bukwe buhari ngiye kuzana umwana wanjye maze urebe ngo nyoko arahita yitura hasi umutima ugaturika. Genda se genda hasi. Nanone ni mwese nshaka kubura mama. Nuko rero tuza humura nafutari azagukunda azagutonesha guteteshe akwambika izahabu n'imiringa kandi azakubyarira abandi bana beza unezerwe. Urabyumva? Izo zahabu n'imiringa bizambera imirimbo igaragarira abantu inyuma. Ariko imbere muri njye nzahora ndi bihemu wayo mukiye umuziranenge. Uri bihemu ariko kubera iki? Kuki Kalisa atari we bihemu wagushutse ko agukunda akagutera inda yarangiza akakwigarika? Guhemukirwa ntibitanga uburenganzira bwo guhemukana imwe. Yanagura amarira nongere ngo usige neza uke mu maso mwana wa mama. Wiboneye umugabo mwiza. Uguye hashashe amatike y'indege yaraguzwe amashuri zigamo yarateguwe ugiye mu gihugu utaye kuzageramo none uririje aho ngaho ngo umwana wawe wa mugani wawe mbere yo gukunda abandi ngomba kubanza nkikunda. Suko none utikunze ninde wundi wagukunda ku mwana wawe ari kwa nyirakuru se ni umunyamafaranga azamumenye cyangwa arorere. Mwana wanjye ndabizi ubu ugeze ntunze. Ntuzi ko ari njye nyoko. Uzarerwa na mukasa azagucunaguza gucunira ingona gucire mu maso ariko uzihangane kuko wabyawe n'umubyeyi gito wikunze kuruta uko gukunda. Mana nyagasani we ubaru uracyafite ifoto ye muri telefoni yawe? Ndayifite nyine. Mpereza iyo telefoni hasoni wa mukobwa we sinakubwiye ngo zose uzisibe. Umwe mbabarira ndakwinginze ntusibira ifoto y'umwana nirwo rwibutso rwonyine mfite. Kubwo inyungu zayo ifoto sinayirekera muri iyi telefoni rwose. Hereza. Ariko impinja zirasa. Ubu se wabona uru ruhinja yabwirwa n'iki ko ari umwana wanjye kuki atabona ko nagiye ahantu babyaye nka rufotora? Kuko nakuzi se wajya uyirebukarira bigashyira bikagukoraho. Ubaru imyaka ibaye myinshi umwana tumutaye uyemeje gutangira ubuzima bushya. Aya mafoto ndayasibye kandi abari kusiba ibyahise byose muri wowe. Urumva mukobwa we urame mukiye ni mwe ubu koko kandi ubaru nanga kutazi gufata icyemezo mukanye tuvuganye ko ugiye gusiba ibigusubiza inyuma byose mu bwenge bwawe nuko sibye aya mafoto muri telefoni yawe. Ndagusabye ngo abari kusiba banyirayo muri wowe urame mukiye usigare wera de urukundo rwawe n'urwa Nafutari uranyumva? Umva rero Kalisa mwana wanjye. Ndakumva mama. Urabizi ko kuri uyu musozi nta muntu nigeze mpemukira. None mbabarira we kuzitwa bihemu kuri iyi si utanahemukiye nduhemukiye amaraso yawe. Mama. Ndakumva mwana washize imyaka ingahe ibyo bintu nkubwira ko nashaka kubyumva koko.
uri kumpamagara ngo urarwaye nkazi ntangana narwambaye umbeshya riri ncakarafu yawe urwaye umwana wabyaye niwe wita ncakarafu yanjye kari Karisa mwana wanjye nubwo imyaka yashira ari 100 isano ufitanye na dushimi zahora ari imwe uri saka umwana wawe nje mfite urugo rwanjye ndabizi mfite umugore wanjye nashatse mama n'umwana ntwite utaravuka kuba waturagura uriya mwana nakubwiye ko atari uwanjye nkubwira kumuha leta urabyanga ndagusabye ngo icyo jambo ntuzarihingutse imbere y'umugore wanjye utazansenyera urugo kari ubu narakara none ahangaha ngatega imodoka nkazi wawe nkavuga kari muri wajya he erega uragenda ukamara umwaka ugatangira undi utaragera iwanyu utazi nuko tubayeho warangiza ukohereza abafundi ngo bavugurure inzu ya nyoko kumvugururira inzu bimariye iki wihakana umwana wabyaye mama mbabarira cyane umukobwa yagutetseho umutwara aza kujugunyira umwana urakirorera ngo n'uwanjye naraguhakane n'ubu ngubu ndacyaguhakanira kiriya cyane si icyanjye rwose niba ukomeje kukirera ukirera uzi neza ko nta sano mufitanye Karisa mwana wanjye kubona ndwaye ndi mu marembera umwana wanjye dushima azasigara he ibyo se urabimbaza njye birandeba koko mama bitakureba ndakubwira ngo nkujyane mu mujyi nkuvuze ngo sinasiga dushima ntago namusiga dushime wamugize ubuzima bwawe cyane rwose wemeye kumwitangira nyine niyo mahitamo yawe kari ihakane dushime ariko njye ndabizi ko ari umwana wawe ninjye wakubyaye kari ndakurera nadushime ninjye umurera hari ibintu byinshi muhuje bingaragariza ko ari umwana wawe uramye ko ruwanjye si yonda nayiteye uhari si dushime wanjye wihakana umwana mwiza kuriya umwana wubaha buri wese umwana uzi ubwenge ubwo uzi ko iyo ntagira dushime mba narapfuye ntakiyukwa niwo mpumuriza nazikamye niwumenya ko ndwaye cyangwa ndi muzima niwe tuganira kugenda ukabiyo ungeraho kangahe kari babarira cyane mama ngiye kubwanjye ntiwari ukwiye rwose kuba ugituye inahangaha banarakujyanye mu mujyi kera inzu tukayivugurura ikagira agaciro ikagurishwa ukibagirwa rwose cyane ubu ntiwarabyanze ino si makundi urabizi n'amashyari rwose y'abanyacyaro umugore wanjye nawe ntakunda icyaro nabyo urabizi n'ubu nzabanyivuguruye ngo hato utigendera abana bawe bakamugwa amenyo iyo uyereka se katugwaho hariya ubamo wubaka wagira nizere ko utazabona mfuye ngo unyirukanire umwuzukuru hano ahubwo ukwiye gutangira gushakisha umuryango buriya mwana hakiri kare mama umuryango we ni njyewe nyiramugwera nta wundi muryango agira kuko undi yari afite ni se wamubyaye none yaramwihakanye nyina wamubyaye nawe yamubereye rubanda aramujugunya urumva urashobora kumerekeza se ngo ugeze ku modoka nigendere kwanze ko nkujyana ngo ntiwasiga dushime wawe sinamusiga rwose urinda kuntesha urugo rwanjye ngo unjyanye muri iyo migi yanyu ino nta mavurira haba mbigusubiriremo kari sinasiga dushime kuko ni umwuzukuru wanjye amaraso yawe wihakanye kari ko dushime wawe ye dushime nyine yego kuzikwandika izina ryanjye mbe dushi waje ryari mwana wa maje maze nandika izina ryanjye aya ku modoka abana bose baranyemera nanditse ngo dushime kuki wacyana we ngo nguki wintukira umwana kari umwana araje ntimuraramukanyije ngo nicyana nta soni reka njye kureba nakumbiwe rwose muraburira iby'urukundo rwawe rwahure kuko mama anyagirisha irangi ry'imodoka ntimurayemerekaga abandi bantu ko nzi kwandika izina ryanjye warezwe na nyogokuru wawe utazi kwandika none wowe urabimenye rata si uko barera abana ariko mama dushi imodoka niba yandikaho kuko irangi ryawe rirahenda urumva sinzongera kandi nzi no koza imodoka ndazana amazi nyuze ubwo nageze mu zayi kabiri imodoka ye maze akabimukira 200 yango kugiye kuvoma uriya mwana avuze mu kimama umuyobozi imodoka bakamuha ibiceri ariko wowe dushima uriya wamushobora ko njya kubona nkabona azanye ibiceri akabika ngo bizamufasha kuvuza nyirakuru kandi mama ndakumva ngo wasanga warabwira uriya mwana ko wabuze ubushobozi bwo kwivuza nako waramubwiye ngo se ni Karisa umuhungu wawe nari kubimubwira nshaka iki nategereje ko wowe ubwawe uzagira inkomanga ku mutima wawe ukaza hano ukabwira dushime ko uri se kandi ukajya gushaka nyina ukamusaba imbabazi mwembi akabamenya
uragira ngo nzakora iki kugira ngo wemere ko nta mubyaye? Nzi neza ko wamubyaye kari. Mama ndakunyira aya mafaranga ubundi uzagura agatenge keza bakakudodera. Kandi ukurikirana umwubatsi namwishyuye mu minsi mike. Inzu yawe rwose irabisakaye bigezweho, inasa neza. Mama, warumenye ugutwi n'ukuri. Ndishimye cyane mwana wanjye. Umukobwa wanjye uti ni mwonke rwose. Uwagira kanyoni dingo nguruke nzaho muri. Umukobwa wawe sugira ngo aranashobotse mama. Ubu namwihereranye ndamutonganya cyane. Ati iki se kandi? Ko yaramaze iki gihe cyose yarihebye ngo yabuze urubyaro, none Imana ikaba yamwibutse. Yamaze kubyara umuganga kimwere ku ruhinja araturi kararira. Ayiwe, ngo ararira? Ararira cyane pe. Umugabo we n'abaganga barumirwa. Baba we, ariko ubwo barutaba muzima. Ndumiwe n'ukuri. Ngo yarizwaga n'iki? Yarize rubura gica. Umugabo aza kumpamagara ngo murumuna wawe agize ikibazo. Abaganga baranyemerera ndinjira. Umwana ndamufata mu mushyira iruhande. Ubaruta yanga kumureba neza neza pe. Ahubwo ararira. Umugabo wese yari kuvuga iki ko yumiwe? Gusa akavuga ngo inda yamuhangayikishije cyane, ngo ahari niyo mpamvu. Ariko njye nyine impamvu nari nyizi. None ubu bimeze bite? Yageze aho yemera kureba umwana we. Si njye wabonye umugabo wagenda? Maze ndamwegera ndamutuka mama, ndamutuka pe. Ayiwe, ubwo ntiwamuhungabanije kandi aribwo akimara kubyara nimwe? Ubwo se arabona amashereka yonsa umwana koko? Umukobwa wawe nakomeza ubugoryi afite azisenyera mama. Rwose umugabo aramukunda, afite ubwuzu bwinshi ko babyaye umwana mwiza w'umuhungu ari nawe yashakaga. Kuko buriya Naftali yavutse ari umuhungu umwe wabo. Ariko ubaruta ni ikigoryi pe. Sha, nabasha kuvugira kuri telefone uzamumpe muganirize nimwe. Rwose erega nk'umubyeyi ngera aho nkamwumva. Namutonganyije ariko nyina nsaba imbabazi. Mube hafi mwana wa. Hambere cyangwa rero mubimfashemo nzaze vuba. Ikibazo ko ari ukubona ibyangombwa se, ubundi ntuba waraje mama? Ukamufasha ko njye mbafite akazi kenshi? Nuba ejo ngomba kurara nsubiye iwanjye. Ubwo ni umusigana n'umugabo we wenyine atariyakira. Azagira akivamo nimwe? Nibyo yigira ntiyakwivamo mama. Atinyuza akabwira Naftali ko ubukwe bwe bwabaye amaze ibyumweru birataye uruhinja, bahita batandukana. Yaba yimennye inda rero. Ibyo atavuze ku munsi w'uko imyaka ikabishize ingana ityo atarabivuze ntabyo akivuze. Gusa akimara kubyara byanyeretse ko igikomere cyatonekaye. Ariko ntacyo yatangaza. Erega ibyo twakoze byose ni inyungu ze. Ifayacu rwose yari yahangayitse. Nanze ko akomeza kunsakuriza ndarimo akumugurira amata umujyane no mu kindi cyumba atuma umutwe unjya. Gusa umwana wacu umugore wanjye mwiza aza azakurana ubuzima bwiza n'urukundo rwa kibyeyi. Azarukurana cyangwa arorere. Ubaro. Ndabizi warahangayitse kuva wasana inda y'uyu mwana. Kugira ngo umubyare nabwo habaye kubabara. Ariko humura. Uko witegereza uyu mwana wawe mu maso, ibyakubabaje bizagenda byibagirana. Ubaruta umugore wanjye nkunda. Soko y'ibyishimo byanjye. Niki kongeye kurira? Ndeka Nafuta. Komeza kumvugisha rwose kuko sinshaka kuvuga. Humura, ibyakubayeho bibaho. Muganga yabimbwiye rwose ngo hari ababyeyi bamara kubyara bakanga kureba abana no konsa kubera ububabare bagize. Kandi rwose mugore wanjye wibuke ko ari wowe wabihisemo. Nahisemo iki Nafuta? Kujya kunda ukabyara umwana wawe mu buryo busanzwe.
ntibakwiyitishijemo se ubundi buryo bushoboka bwo kugufasha kubyara nta bubabare wumvise ukabyanga? Narinyobewe ikindi uvuga nahisemo. Nicyo rwose, keretse niba hari ikindi ukeka ntazi. Ntacyo da, ni uko byari binyobeye. Ariko rero baro, ndabizi hari ububabare waciyemo ntari kugufasha. Iyo bishoboka urabizi nari kugufasha kuko ngukunda. None gerageza ubisibe, wishimire umuziranenge wacu Imana yaduhaye, si byo? Ntabwo rwose kuki ntabaye umuhanzi ngo nguhimbire igisigo cyangwa nkuririmbire indirimbo? Nkubwire uburyo wanejeje umutima wanjye kuva umunsi namenyeye ko twita uyu mwana kugeza ubu tumukikiye. Ubaro, urabizi ko nanifuje kugira umuryango. None umuryango ubu ndawufite, uwo nkesha ibyishimo ni wowe. Umugore nkunda nawe nzagushimisha igihe cyose ngifite ubuzima. Gusa wowe ayo magambo yose urayavugishwa ni iki? Ni umunezero nterwa no kwitwa se w'umwana wawe. Ndabizi uracyananiwe mugore mwiza, uracyanafite ububabare bw'umubiri n'ihungabana mu mutwe ryatewe n'uburibwe bwinshi wagize kugira ngo nitwe se w'umuntu. Nzabikubahira mugore mwiza. Nafuta rwose, genda. Nako kintu umwana dore arasinziriye, genda umuryamishe mu gatanda kundeke nisinzire. Ubaro, karame, ndagukunda mugore wanjye. Ese ni wowe dushi? Singukanze se. Kutagiye kwiga se urakora iki muri aka gasantere muri aya masaha? Ntabwo yabo njya gushaka amakayi. Kandi nagakora amaze iminsi arwaye rwose nta dufaranga afite. Nyogokuru wawe yongeye kurwara dushi? Kandi none hararembye. Mu gitondo yambwiye ngo ntazakira kandi mfite ubwoba bwinshi. Maze namwe yaje amubwira ngo nakigenda. Mose, noneho dushime, ndagufasha iki mwana wanjye? Nuko turi inshuti, uranguriza amafaranga njya kugura amakayi. Nuza kutayacuruza ngo uyanywe pe. Kandi muzerekane, ndagushimira wampaye inkweto nziza. Ubu njya kwiga nzambaye abantu bose bakandeba. Reka da, nibyo warakureba. None se dushi, ndakuguriza amafaranga koko uzayakura hehe? Ariko uzi ukuntu nzaba umukire muze, umwaka nawe wa mbere do uwa mbere. Kandi iyo nziga mbe umuntu ukomeye w'umusirikare, ubu njye ntwaye imodoka za gisirikare n'indege. Wowe nzakwishyura uzabureba. Dushi, karame, noneho kuko uri inshuti yanjye, njye amafaranga yo kugura amakayi ndayaguha se nyakuguriza? Oya muze, yanguriza. Nyogokuru yarabwiye ngo njye nkuramo ko mu mfuka ngore. Singa akunda iby'ubuntu, yangurije rero. Njyewe rero singuhaye iby'ubuntu kuko turi inshuti, nguhaye iby'ubucuti bwanjye nawe. Iyi ndanga kugushyiraho ideni, si byo mwana we? Akira amafaranga 1,000,000 ugenda ugura amakayi hanyuma ujye kwiga. Gusa urakoze cyane kandi nzayakwishyura pe. Uyu mwana ra, reka ye. Nyine nyogokuru yambuje gukunda ibintu ntavunikiye. Yarabwiye buri muntu agiye icyo ageraho kuko yakoze cyane. Ntacyo uzayanyishyure mwana wanjye. Ngaho genda ugura amakayi ujye kwiga. Kandi ubwire nyogokuru wawe azajya kwivuza. Ugarivuje, ahubwo buriya ni izabukuru. Ariko nawe wa mwana we, nizo zabukuru wazimenye ute kuko aka kana ra? Ko nyogokuru akunda kuvuga. Ese, ngaho genda dushime. Kandi uzakomeze intego wihaye uzabe umuntu ukomeye nkuko wakomeje kubivuga nyine. Nanjye nimba nkiriho nzishima cyane numvishe inshuti yanjye dushime yarabaye umuntu ukomeye kandi yarabimbwiye agifite imyaka mike nk'iyo ufite ubu, si byo? Wowe na nyogokuru mugomba kubaho, mukicara uruhande rwanjye nambaye inyenyeri ku bitugu. Azabatembereza mu kirere mwaye kajugujugu. Mwe gisirikare ariko, ega ibyo mubwira mbona mu mafilimi. Nanibagiwe namuhawe.
no nzamwicaza uburyo bwanjye nubwo kurambwira ko yajyaga mibere maze dushiye karame imana ikumviza hatugeze mwana wanjye turebe ibyo birori ngaho genda ujye kwiga yego urakoze muzi yego amasomo meza sha wanara umuntu yiryo sigishije umva ko wagira ngo iki niyo waguye hashashe amakobwa bose twiganye pe uba mu nzu nziza y'akataraboneka urakeye toto riratemba wagira ngo uri umwana w'imyaka itatu neza rekera hanyuma se we aho bite nanone uracyari ingaragu cikacika shaha wowe ntoza abasore bubu wageze amahirwe ufatirana umusore w'umucuruzi w'iviri iwabo mu cyaro atazi ko nafite umwana cicika mu gicucu kuncecekeje se bimeze bite we cyakiri ntumbwira ko umwana wawe wamutaye umwana ndamufite ndamurira ariko si uwanjye n'uwa mukuru wanjye kuki ubwenge shasi ugira ngo ugire ubwenge simbyumva jacqueline nirere si umwana wawe n'uwa mukuru wawe cyane rwose kandi nta kundi nari kugenza kugira ngo nzane umwana wanjye kwa kalisa tumurere none si uko we wamubwiye ko umwana wamukuruye bamugusigiye ngo umurere kuko barusha ubushobozi kandi bari barabohereje kuba ambasaderi mu gihugu gikomeye nakubwiye ko nzi ubwenge wa mukobwa we ni umwana wa mukuru wanjye wapfuye mana nyagasani ubwo wishe mukuru wawe akiriho koko uko ubizingira bakuru banjye bangahe kari umwe kandi ari mbese ubwo umwana arabizi nirese ko yari asanzwe anyita tantine kuko yari azi ko mukuru wanjye ari we nyina baba we mbese ubwo yari hano azi ko nyina se n'abavandimwe bamusize bakigendera nyine urumva ari muto cyane kubwirwa ko asigaye abandi bana bajyanye na papa na mama byabanje kumugora pe ariko kuko twararanaga n'ubundi ankunda cyane twaramubwiye tuti nirere rero muzasiga tantine wawe dore agiye kuba ku rugo rwe muzajyana mu bane kugira ngo irungu utazamwica abo uzumuganiriza maze karishima cyane kuko dusigaranye gusa nyine mu mwaka bagiyemo yagize irungu ryinshi we bikagaragara ko ababaye atekereza abavandimwe be ndetse na nyina bamusize ariko nyine kuko jyewe n'umugabo wanjye tumukunda cyane byahise byibagirana ubu yibanira na tantine w'umukunda cyane ndetse nawe akunda cyane ubu se disi kageze mu mwaka wa kangahe ntagakumi rero mukanyura w'umubona aho ngaho yiruka niko se Jacqueline ndakumva ubwo mva udafite ubwoba koko hanyuma se ubwoba bw'ikisugi ubwoba bw'ibintu bibiri nako bitatu hari umunsi umugabo wawe yamenye ko nirere ari umwana wabyaye warabimuhishe sibyo n'ikizi hari umunsi umwana wawe ubwe yamenye ko uri nyina warabimuhishe hari n'umunsi se w'umwana kandi azagira atya agahinguka ashaka umwana we ku mana yemusha ubu se nk'ayo makuru azavugwa nandi koko nyamara umuntu uzi ibyanjye ni wowe ni mukuru wanjye ndetse n'umugabo we ikindi niba nshize irungu yari bagiye amagambo yambwiye amenye ko ntwite umwana we azibeshye no ntamushakishe nyamara bibaho jacqui ubyitege rwose kuko abasore barabikora cyane akarikera akabunguka atiba cyane iyo yagutereranye ukagira ubuzima bwiza sugi nirere n'umwana wanjye se w'umwana wanjye ni kalisa wowe wemeye kumubera se uranyumva kandi wa mukobwa ndabizi ushyikirana n'abantu twiganye cyane utazibeshya ngo nshize irungu amenye ko namubyaye kuko buriya twaratonganye cyane turatongana kuko hanyuma dutandukana amubwiye ko ngiye kuyikuramo cyane ko atanemeraga ko ari ubu nyine azi ko umwana yavuyemo ntacyo mvuze ntiteranya mukobwa gusa umenye ko amaraso atari amazi Jacqueline ntabwo ari amazi pe ashobora kuzagira atya agatunguka ashaka umwana we yego ikindi wibuka ko yagukundaga icyo mwapfuye nawe urakizi neza uvuze ngo ikisugi mushize urungu yarankundaga cyane hanyuma dupfa iki amakuru nabwiwe neza n'umuntu yazi neza wa musore wari inshuti magara yashize irungu bamwibuka bamuzi bakururukanaga yambwiye ko yagukundaga cyane hanyuma rero ngutangira kumutendeka ukururana n'abamwarimu watwigishaga imibare ariko abantu bazi gusebanya ye
ubwo yose ni amagambo mwajyaga mumvuga tukiri ku ishuri akariho karavuga Jackie impamvu umusore yakwihakanyura yizi neza impamvu yaketse ko ndatariye nawe urayizi neza rwose kandi ntiwambwira ko prof mutaryamanaga Jackie hombeshye kubera rushize urungu yaraketse ko ndariye uwo mwarimu ntiwamurenganye sibyo niba warabahaye bombi umwe yubatse undi ari umusore yaketse ko ari uboneranye kuko akiri ingaragu ubwo nawe inshuti yanjye urakeka ko nabeshye koko sugi ubwo ngize umubeshyi aka kanya ku manywa y'ihangu ndagira ngo mubwire ko ukuri kwanjye ari uko urahanyumva nirere n'umwana wanshize irungu Jacqueline wibabara ni ukuri urabizi neza ibyabaye nta muntu wo muri promosiyo yacu utazi ko wakundanye na mwarimu w'imibare ndabeshya uyu mu bakobwa waje gutangira kaminuza bakurumana pe kandi urabizi abakobwa mwaje mushyushye muri icyo gihe abasore n'abagabo babakiriye mu birere so kubatera inda ye utarabyaye muri mwe ni umwe ku ijana uwitwa uwitonzi yahise yiterwa anabera umwana wo mu bakire baramutwika ba Fabiola ba Rusaro ewe inda z'icyo gihe twazirokotse turimba rwo pe ngiye kugeza ubu sindumva ikibazo ufite ubaro nuko ntagukunze ngo mbwire uko ushaka ko ngukunda mbikore urarengana rwose urankunda nafuta mbese ufite ikihe kibazo imyaka ibaye ingahe koko urajya kwiga ahangaha ugatsindwa wajya kwiga hari ugatsindwa nanjye sinzi impamvu ubaro nicyo mbisha nkimenyana na mukuru wawe namubwiye ko nkeneye umuryango musaba kundangira umukobwa mwiza yizeye kandi azi neza utazambabaza arakundangira yikumenya naragukunze ubarutura umugore wanjye nkunda uri mama w'imfura yanjye ariko ikibazo ngiye kukubaza sinabara inshuro nkikubajije ariko ndagisubiramo kongere nagukunze wewe warankunze yego uretse kuvuga yego wipfutse mu maso wenda kuri rubaro kuko buri gihe nkikubajije unyima amaso ugahita umpunga ubu namara amaje ndashaka kumenya ukuri none se umenye ko ntagukunze umbyamara iki nafuta kuba umbaza ikibazo nk'icy'abana koko namenye uko nkuvuza rubaro imyaka nagutegereje urayibuka uribuka ko nashakaga ko ubukwe bwanjye nawe buba mu mwaka umwe iwanyu bakampa igihano cy'imyaka itatu ngo nkureke urangize amashuri yisumbuye ubaro wabyaye umwana wacu urarira wanga kumureba none tuvuye kwa muganga batubwira ko twagize undi mugisha ubu wasamye indi nda ntabwo ujurira inzira yose nibyo koko birihuse ariko niteguye kugufasha izo ndahekana rwose ntizizakuvuna mu mwanya muto ngira niteguye kukuba hafi ariko urabivuga utyo kuko utari wowe gutwita bivuna ikibazo ufite si ugutwita ahubwo wa mugore ufite ikindi kibazo gikomeye umisha nta kibazo gikomeye mfite nafuta uragifite kandi kutakivuga nibyo bituma udashobora kuvurwa ngo ukire ubaro niki niki wamishe gituma ubura ibyishimo mu rugo rwawe kandi kukunezeza ariyo ntego yanjye koko mufite wabaretse kumpata ibibazo ubaro mbwiza ukuri menye impamvu nkuru uko nshoboye ngo ngushimishe aho kwishima ukijima byumvira koko uyu mugore kuko afite ikihe kibazo intego ufite ku mutima wawe kuza gutuza ufite umugabo ukunda imana yaraguhaye kubyara ugahiga koko iyo ntimba niyo iki mugore nkunda
ndakwingiza ubara mbwira ikibazo ufite sinakwicishije irungu mu kazi kenshi ngira nzi kungerageza gukoresha umwanya wanjye neza nawe nakugenera uwawe sibyo umwana wacu ntiyishima kuko nyina ahora yijimye kenshi umubwira nabi utitaye ku kigero cye ibibazo nibaza wasanga n'uyu mwana aribyo afite nuko atashobora kubikubaza niba wumva ukeneye ko dutaha mu gihugu cyacu ukabona kunezerwa rwose nzasezera akazi tujya iwacu sibyo nzagenda nigishe muri kaminuza z'iwacu none sinicyo oya sinshaka kujyayo rwose nzakora iki ngo ubone umunezero ngiye kwisubiraho nafuta nakuzaniye abaganga bihungabana wanze kugira uvugisha bakugeraho ugahinduka nk'ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga ni uko wumvuza ntarwaye dore rwose ibyo byakunukiraga mbyigijeyo urakoze muhawe n'imana we iyo nakugira rwose umenya nari kuba narapfuye kera ni imana ikiguhagaritse si njyewe none si ubu tubigenze gute ko akantu kose ukojeje ku munwa kagaruka simbizi umenya noneho byakomeye akaba ari nayo mpamvu muganga yanyohereje ku bitaro bikuru none se nyiramugwe kuba bakohereje ku bitaro bikuru none ukaba udashaka ko duhamagara umuhungu wawe tubyitwaremo dute nta muhungu ngira muhawe n'ima umuhungu wanjye ni dushime karisa naramuciye kuva umunsi yaje akantuka cyane amenye ko dushima nyanditseho ibyo birekenyera mugwe ubu urarwaye uramukeneye rwose ninapfa bakaza biruka na za modoka zabo muzababwire basubireyo ko nakugira inama se ngo reka kumwe yandikishaho ukabyanga wa muntu we none se mwana wanjye ari kumwandika kuri nde muhawe n'ima ndabyumva ko ari wowe twamutoraguye turi kumwe ko tugeze mu buyobozi batubwiye ko umwana afite uburenganzira bwo kwandikwa n'ibisabwa byose ukaba wari uzi ko njye nawe twisomeye urwandiko ruvuga ko ndi nyirakuru nkaba ntari gutinyuka kuvuga ko ari uw'umuhungu wanjye nkemerera imbere y'abayobozi ko umwana ngiye kumurera kandi mbifitiye ubushobozi nabo bakanyizera bakamunyandikaho kuko nari mfite abatangabuhamya ko namutoraguye karisa uriya yanjijije iki dushime ndabizi sindera ibuye muha ndarera umuntu nyine karisa yarakurenganyije ariko ubu ni wowe umukeneye muhawe n'ima dore ndi mu marembera iyi ndwara sinzi ko izansiga amahoro ndamuka ngize nya ngatambuka ndakwinginze uzamenyere dushime urumva ndabizi karisa ntazamujyana iwe ikindi ashobora kutamurekera iwanjye agashaka kumwirukana nyiramugwe kumbwira amagambo ateye ubwoba nkawe dore duturanye iminsi wambereye umuturanyi mwiza umbera umwana kuva washaka kwa Rutebuka sinabuze amazi sinabuze inkwi ndagusabye ngo dushime uzamumenye kandi uramuzi n'umwana mwiza utagoye kumurera urumva ndabizi nyiramugwe dushime twamutoraguye turi kumwe namushyize ku ibere ryanjye asangira n'abacura bwanjye ndayambaje si uko icyo nzashobora gukora cyose nzagikora uzagikore urabizi ko ndi umukene wenda nzamubonera aho arara
nirukanwa n'umuhungu wawe gusa hari ibyo akeneye ntazabona nko kwiga kaminuza nkuko ahora abivuga ubuzima we buzima unjyanye ntabonye ubusore bwa dushime ko aribwo bwari kuzampuza amarira y'ubwa Kalisa nabyaye nkamukorera ibyo umubyeyi akorera umwana byose ngifite imbaraga ihangane urabyibuka muhawe nima ngurisha amasambu ngo atangire acuruze kabiri na rimwe akaba agiye mu mujyi ndabyibuka rwose ntawe ugezemo akaba ka mujyi akazi wawe rimwe na rimwe aho ashakiye uwo mugore wo mu bakomeye ntiyacitse inaha ukundi abana yabyaye bigeze bahakandagira sinamusabye kumusura akabyanga ngo umugore we ntagira nyina ngo ntakunda abakecuru baza kumutera icyugazi mu rugo rwe ihangane umukobwa yaje kutwereka ngira ngo mbonye umukazana mwiza ariko arabyara simbimenyeshwe ngo nananirwe kumuhemba ariko nabibwiwe ariko bivuga byinshi wananiwe nyiramukwe ndeka mvuge agahinda kanjye muhawe nima nari nzi ko ari njye mubyeyi wabyaye neza ubwo Kalisa yazaga kunyereka umukazana nari nzi ko ari njye wabyaye umwana w'inyangamugayo kugeza umunsi natoraguye dushime imbere y'umuryango wanjye namuhamagara akaza akantuka akanahakana umwana yabyaye kandi basa nk'intobo reka byose ndabizi gutinyuka kambwira ngo nzahengera ijoro riguye njye kumujugunya imbere y'ubuyobozi ihangane mu njye nari gutinyuka kwiyambura umwuzukuru wanjye koko ntabwo wari kubikora hagati yanjye nawe havutse inzigo gutyo kubera dushima amaraso ye nanjye sinari kukoshya kujugunya umwana muhawe nima ndakumva dushima mu mwuzukuru wanjye ntawe we ndamukunda kandi ibyo nzasiga byose ni ibya dushime nta wundi nyirabyo nyagoku ubaye iki dushime kuje usakuze wowe ko hano ari kwa muganga yakuru wanjye mukuru wawe bagurutse tukabyina wisakurize abandi dushime nyagoku ntatsinze ufite amanota meza ngira abaye mu mbere ku ishuri ndetse yambwiye mfite ya mbere mu karere kacu ngo watsinze dushime ubaye iki nyiramugwe ubizi icyo yakenshi iruka dushime jya guhamagara umuganga ndabwo kubanje bake ntabwumvise ko natsinze ku buzima bwacu n'ubwo umukobwa wacu nirere watsinze neza ku buzima bwacu kari niri bite byawe se kutavuga nukuri ndishimye cyane ko mwanzanye hano kumpemba kandi nishimiye ko natsinze tantine yigeze kunkubita kwiga byananiye icyo ushaka cyose bakiguhe mwana wacu rwose nanjye wantunguye mbese ukuntu naguhinduriye ikigo kabiri kose bagusubiza inyuma sinari nzi ko watsinda ufite amanota meza kuriya njye ariko ibyo nakwemereye nzabiguha ari uko watsinze neza icyiciro rusange cy'ayisumbuye nareze rwose papa sinatinyuka gusaba ko ngura telefone na tablet aka kanya nkunda kuzi ubwenge rwose niri ubu iyo undi mwana ari guhita abwira papa ngo ya telefone ngo ya iPad ngo ya laptop ibyo twumvikanye arabizi telefone ni kumuha arangije icyiciro cya mbere cy'ayisumbuye iPad na laptop arangije ayisumbuye ubusa nindanyuza kaminuza kaminuza yo nawe urabyumva ni ukukujyana gutembera za Dubai za he hose hose papa hajya ajya kurangura hose azakujyana ariko twumvikanye ko kaminuza nazahiga inonga ahubwo uvuze ibyo uranyibutsanire
Niko kari. Ndakumva. Ubu koko ikigo boherejeho umwana wacu cyo mu cyaro, tuzakimwoherezaho cyangwa tuzamushakira ikigo cyiza kigenga inaha. Njye ariko ndashaka kujya kwiga aho leta yanyohereje. Si wowe ufata icyemezo ariko. Nukubwira umwana ko atari ufata icyemezo. Ubukeka ari wohereje kwiga taro ya Jacqueline. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko ari amahitamo yanirire kujya kwiga aho bamwoherereje cyangwa se guhindurirwa ikigo. Ibyo ntibishoboka kari. Umwana nta dutegeka agomba gukora ibyo twebwe tuvuze. Yego ni rero n'umwana. Ariko biba byiza ko umwana agishwe inama agafatanya n'ababyeyi gufata icyemezo mu bimukore. Niwe wize aritsindira. Leta imuha ikigo. Ndetse ikigo bamuhaye si kibi. Ibyo uvuga ngo kiri mu cyaro bigutwaye. Kiri mu cyaro. Umuntu ntiyakwizera ko bagaburira abana. Ubwo rero ngira ngo umwana wanjye nako wacu azahagere arwaragurike. Tangiye kujya twirirwa tuvuza duhora kwa muganga. Ariko tanti, ubundi icyo kigo ni njye boheje kukigamo njyenyine. Ubwo se wowe urambaza iki? Urumva ukuntu utangiye kunsuzuguza ni rere kari? Urabyumva? Ose aragusuzuguye koko. Aha atansuzuguye ni he? Wambwiye niwe bohereje kwigayo wenyine? Wamureze akajya aho bamwohereje kuri leta yashyira umwana yizeye uburezi bwaho n'umutekano wawe. Njye sinumvikana namwe kandi sinshaka akajya kwiga mu cyaro. Yewe muko uranyumva ntaho uzajya. Nese ubu tubigenze dute papa? Byore ndabikemuranire. Sobe kuki tantine yanga mu cyaro? Umutwaye abahabaho si abantu. Turize mwana wa. Icyo nzi ni ukuzigaho ushaka kandi ari uburenganzira bwawe. Ese ni wowe dushi? Ni njye n'inshuti yawe. Ndanyuze hano kugira ngo nkwereke ko ni umuntu w'ingirakamaro. Jya kwiga va muri ibyo ngibyo wa mwana we. Muzehe, iri gare wampaye ni data, ni mama, ni na sheri wanjye. Ariko uyu aka kanya uratagesha utangiye kuvuga za sheri koko dushi? Muzehe, erega narakuze. Ariko ndagushimira iri gare. Nta kindi nari nshoboye kugufasha dushime mwana wanjye. Ewe, biranezeza rero iyo uvuze yuko ryakugiriye akamaro. Uzi ko ndagutwara imizigo n'abantu hano ku isoko? Ngo iki? Ku kigo hari imizigo ku munsi w'isoko siniga. Ntiwiga? Barabikwemereye se? Babanje kubyanga. Ntunegere umuyobozi, ntubwire ikibazo cyanjye. Nibwire ko nazwe neza gukura. None bakaba barwaye kanseri. Ko nawe naguha amakayi n'ibyo kurya. None se sanzi nayatishije ko nawe nzi guhinga. Kuki utabimbwiye ngo ibikoresho mbigushakire? Uzajya uzana hano nimugoroba uvuye ku ishuri ngo uhe ibiryo urye. Kwari ari kukugondoza muze. Naragutakiye uzi ko mba mu kigo muri gare. Abizi ko n'urugendo rurerure. Ko kiriya kigo nayo ntajya ukunda. Nahaneye kujya pe. Ineza wangiriye irahagije. Ntabwo nagiye nkaho kuza kurya hano. Muhabe ibiryo arabima. Ariko ubundi kuki ngukunda dushi? Nuko nanjye ngukunda nyine. Umva muzehera. Rwose sinzi impamvu winjiye mu mutima wanjye wa mwana we. None se dushime wanjye ko mva hari iminsi utiga kandi abandi biga. Aho mu ishuri ubigenza gute ntutsindwa koko? Siko mba uwa mbere. Yewe sha, ubwenge bwawe ni nk'ubwanjye sha. Buriya rero kankubwire nanjye muzehe Kamili. Buriya nuko ntize. Ariko iyo niga. Nari kujya mu wa mbere gusa uwa mbere gusa uwa mbere gusa uwa mbere. Nta wa kabiri. Uranye bakuriye hamwe ngo njye mbana neza n'abandi. Uriya ku ishuri barwanira kunyandikira note. Iyo nasibye ujya ngo nacyo ndazibura. Abakobwa benshi barazinyandikira. Utabakobwa? Abakobwa cyane cyane ni bo bazirwanira. Utikisha uti. Abakobwa batangiye kurwanira kukwandikira note dushiye. Batandwanya n'agasore keza. Njya ku ishuri ntwaye igare ryanjye. Yageze ishaka icyarimo arahanu. Kandi arahanu ngenge nsuzugura mushe. Njyewe twitegura ibizami. Njya bose basobanye. Ko njyewe mbyumva neza byose. Agasore karaha rwose. Niko ubwo rero watangiye kwigira za masore. Reka genda uracyari umwana. Aya narakuze ruze. Ukurikira.
ndashaka amafaranga menshi nzasura nyogo kure muri weekend. Ubwo bare reka mbigikira. Ngaho genda. Uronye hanyuma dushime we. Karame. Uzaze ngo utume kuri nyogo kuru ntujya kujyayo. Usabye ni kimwe baruta mwana wanje mbabarira mbanze nitahire ariko mama uramusaba imbabazi ziki ngiyewe ndambiwe kubaho mu kinyoma ndabirambiwe numve kumbirambiwe nyine mbere yo kubwira umugabo wawe ayo mafuta ushaka kumubwira reka nzabanze nisubirire mu Rwanda kuko najanje kugufasha wabyaye none dore umwana agize imyaka ibiri mbabarira rero nigendere usabane kuvuga ibyuvuka nibishoboka mama ngomba kubwira nafuta ari byo mwankoreye namwe mu ariko kubaza ubaru ni ibiki twagukuriye ninde wagushyizemo ikiziruka kujyana iwabo w'umusore mwabyaranye ngiye na mama twazuhazi twazira ni mwari muhazi ariko muhishyira mu modoka ngo tugiye ni mwari mwambwiye ko tugiye gutuma umwana wanjye nimwe ndi ruhare rwanjye ndarwemera ariko nta kindi nashakaga nuko uyu mukobwa agira ubuzima bwiza umukobwa w'igicucu bateye ndatararangiza yisumbuye tukamukiza urwo ruhinja tukamusubiza kwiga karanze tukamuhuza n'umugabo mwiza wemeye kumutegereza imyaka itatu kandi yashakaga umugore byihuse ubu arahaze mama agaramye mu mariya na Naftali arakora umugabo akaza yiruka yamugize kirahana ikubita arirwa amuvuza ngo avuze ibihungabana ngo yarahungabanye mane njajwe igiye kwimenyera igiye kwivamo umuganga umurikirana niwe wambwiye ko kugira ngo nduhuke neza ari uko mvuga byose tumva ye ubu wamaze kubibwira umuganga none washaka no kubibwira umugabo wawe numvira kuko nyine nimwumva uburemere bw'igikomere kiri mu mutima wawe gikomere iki iyi myaka yose ishize njugunye umwana nabyaye naramujugunye ari uruhinja iteka numva amajwi y'uruhinja mu matwi yanjye aruhinja nakubwiye ko ari ibyo wishyizemo nibyo wishyizemo nyine agahwa kari ku wundi karahandurika koko nimwe impamvu mbura amahoro nabyaye ni uko umwana arira ntaceceka none se taraba yacecetse araceceka ariko agakomeza kurira imbere muri njye kandi ijwi numvise bwa mbere umwana wanjye yavutse ndavuga imfura yanjye niryo nkomeza kumva ubwo rero witwaje ibyo ugahungabanya abandi bana wabyaye nta mwana wa Naftali wemerewe kurira agize ikibazo ubwirize wipfuka mu matwi kwirukira mu cyumba ukifungira umwana nta gutetera nka nyina uhita umubwira nabi byo ngo ibyumva ibyo koko yewe abana be baramuzi koko nta mwana urira muri uru rugo yaba umuto yaba umukuru wagira ngo bazi nyina arako njyewe ndabasabye ngo nimundeke mbwize Naftali ukuri nabinyangira azanyanga ubwo nyine nzasubira iwacu usubira iwanyu kwande uzisenyera urugo nurangiza uzi iwanjye nanjye uzabusebeje n'uzaza iwanjye ngo nkwemeze ntacyo nzajya mu majyepfo y'u Rwanda gushaka umuryango wa data wenda uzanyemera basobanye batagarutse so yari abansigiye muri bato niba uzajya gushaka ubwo se bazakumenyara icyo nzi ni uko ngomba kubwiza Naftali ukuri kandi nkamubwira musaba kumbohora nkajya gushaka umwana wanjye ariko umenya warasaza hari ubaru uzata abana bangahe ujye gushakisha umwana umwe utazi niba akinabaho reka tuvuge ko ariho da maze nawe wishyire mu mwanya we iyo ko azakuratira ko yakujugunye uru ruhinja ukabugize imyaka ufite ubu ubundi ukamwemera ukamwakira neza utikaze neza mama wambyaye ngaho nakubwira nawe nyine nzamubwiza ukuri ubwo se Naftali nakwirukana kuzasohoka muri iyi nzu uko waje kandi igipesu ujyanye yegura uzashakisha uwo mwana tutagira n'urwara rwo kwisha mama watuza njyewe nimundeke kandi mureke kunca intege nimwe mwanjugunye uyu mwana noneho kungira inama murarushaho kumbwira amagambo mabi kemeza wiyeye nyine gusa urambaza iki koko Shakiri mwese ko nakomeje kumva witsa imitima ubwo nakwihorera gutyo koko Sheri ntitsa imitima se byose si wowe ariko rero Kalisa ntawe ujya ugerageza kunyumva ndabyemera mukecuru yararembye kandi mu bitaro bamusezereye kumuzana hano simbyanze pe yaza tukamushakira umukozi w'umurwaza tukamuhemba
ariko kuvuga ngo uramuzana na n'uwo muhungu yatoraguye azageza hano mu biruhuko nicyo kibazo rwose nuko utari kubyumva aho ni ikibazo kiri amaze kuba gasore dufite abana b'abakobwa sinabyemera none ko mbambiye ko atazangango asije umuhungu we uragira ngo kuko mama azagwe mu rugo nta muntu n'umwe bari kumwe cyangwa rero ugutumushakira umurwaza amurwarize iwe kuko n'ubundi namusuye mu bitaro ambwira nabi cyane kuko utamubaniye neza nyine none se ubundi wa mugani we yaguherukaga ryari wagiye kumunyereka turi abafiyanse ariko nyine impamvu nawe urabizi iyo ngiye mu cyaro ngaruka rwose nabyimbye mu maso n'ukuri ibyo ntubizi Jacqueline tubyihorere kuko umunsi tujyanayo ntiwabyimbye ibyo byo kugera mu cyaro ukabyimba mu maso wabivuze tumaze kubana urumva ntabwo ari uko nkubwiye ngo tujye gusura mama rwose reka nzare mama arwarire hano urumva umuhungu n'umuntu azajya haza mu biruko gusa kuko ariga ntazaba hano igihe kirekire ariko kari ubwo kuko ntubona ko nirera amaze kuba inkumi ntubona ko ikirezi nawe yapfunduye utubere urashaka ko uwo muhungu azazana akatwangiriza abana kuko nta burere yahawe se oya simvuze ko mama wawe atamureze neza ariko ni ngombwa kugira amakenga rwose kalisa mukunzi wanjye kandi unyumve abasore n'abakobwa babana batavukana ntibabura ko nakumvise Jacqueline umwanzuro wawe amaze kuwufata ni uko utemera ko mama aza kurwarira hano ko hata atazagwa aho ngaho iwawe uwo mwana akazasigara muri uru rugo yeza ati wabimenye wabimenye rwose ahubwo nkugiriye inama wabaza mukecuru amakuru yose arebana n'umuryango we ugatangira ukawushakisha hakiri kare uyu muryango se ko yamutoraga akaba ari uwenyine ubwo rero uzamufashiriza iyo ari ntiyiga mu yisumbuye se ajya aguma mu kigo ndetse no mu biruhuko agumeyo kugeza igihe azayarangiriza ubu byo uvuga urumva bishoboka niba bidashoboka ko hano ku ishuri mu biruhuko hajya hariya mu cyaro ntazabura abantu b'inshuti za nyirakuru ariko umwana wakuriye mu cyaro imico yaho ntiyayizana hano rwose mu bana banjye ngena ntabwo nabyemera ariko mba nkubwiza ukuri sheri nkubwiza ukuri pe Jacqueline ndakumva usabye kuzana nirere tukamurera tutari abana nakubwenge iki mba kandi uko si ibyo ubizanye ute suriza ndakubajije wigereranya nirere na dushime kari kuko nirere ni imfubyi ntagira nyina se nawe ntitumuzi none se undi we mama yamureze kuko nyina cyangwa se bazwe ni njyewe ugiye gucyurira kohereza umwana wa mukuru wanjye wapfuye ukaba utakimushaka mu rugo rwawe utangiye kunyurira kari ubivuge neza mpamagare mukuru wanjye wundi mbimubwire ntabwo ngucyure ko nareze nirere kuko mukunda nk'umwana wanjye bwite nabyaye ntabwo ni urugero naguhaga ubu none uzajya iwanyu umucyara abana bose b'abakobwa baho babyaye bakaba tuzabazane hano ngo tubarere nkubwiye kurera abana bangana umwana mama yatoraguye akamura ari dushime wenyine kandi amaze gukura ahageze yakwibeshaho simushaka mu rugo rwanjye rero ubaro ni ukuri niba utemeranwa n'umutima wawe kugira ngo ugire icyo uvuga ubyihorere njye nta kibazo mfite rwose umunsi uzumva utuje ushobora gutobora ukavuga nzaba mpari wigenda nafuta wigenda sinshaka kongera kurira ubaro nakubwiye ko ngukunda kandi si urukundo rw'urwingingano ni urw'ukuri nafuta arame nkunda urukundo rwambabarira ibyaha byose nakoze sinakubwira ko nkunda nk'imana kuko niyibabarira byose ariko nzi ko nanjye ndi umunyabyaha kandi mbabarirwa kenshi nafuta karame ngiye kubivuga ariko ufite uburenganzira bwo kumbabarira cyangwa kutambabarira kuko maze igihe nshaka kubivuga bikananira ariko se wishe umuntu ko ari cyo kintu wumva gikomeye umuntu yakora ubuse mvuga ngo sinamwishe cyangwa mvuge ko namwishe kuko byose ari kimwe wamwishe tubana se cyangwa tutari abana urebye sinamwishe ariko bisa nabyo ubaro igira hino egama hano mu gituza cyanjye wirebere hariya rwose dore sinkureba mu maso
sani umfu shaka kunde urarama ndebe sibyo n'umugabo wawe dufitanye abahungu babiri n'umukobwa niko nyina w'abana banje niki wambishe gituma umutima wawe uhorana umwijima nakubwiye ko nashaka kurira nafuta karame dukuri njye tumenyana duhujwe na mukuru wanjye nari umukobwa ufite ibibazo menyeshwa uriwe kuzanjyana mu mahanga tukabana sinatekerezaga urukundo kubera ibibazo nari mfite ariko wantunguje kunkunda ku rwego ntabitekerezaga ngo uteze amatwi rwose vuga ibyo wifuza kumbwira byose kandi no kurura sinongera kubikubuza amarira atembe rwose uko ashaka turi n'ubundi aramenekaho mananiza ngo ntegereze imyaka itatu yiga yisumbuye nyarangize wari ukugira ngo ndebe kundeka ntiwandetse kuko wari waramaze kunkunda uribuka ko umunsi w'ubukwe bwacu nareze cyane nari mfite impamvu bivuga ko bakundanye bagutandukanyije n'umusore mwakundanye oya da yego nari narigeze gukunda umusore mukunda nzi ko nawe ankunda nyamara atankunda ntyarya mbese nahuye nawe uwo yaranyanze ariko anyanga ntwite ngo umusore twakundanye yaranyanze anyanga yaranteye inda ayinera niga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye wowe winjiye mu buzima bwanjye mfite igikomere kitakize kugeza ubu cy'uko kimukunda se cy'uko inda yaguteye yavuyemo cy'uko byagenze bite ubaro mbwira nsobanurira neza ni mwiza duhuzanye nawe byari ntwite niga mu mwaka nakubwiye nigagamo winjiye mu buzima bwanjye ushaka kwihutisha ubukwe tugusaba kugabanya umuvuduko kuko mama na mukuru wanjye bari bamaze kubona ikibazo cyanjye bampaye imiti yo gukuramo inda sinabikora banjyana kumisha kwa mubyara wa mama kugira ngo mu gace k'iwacu hatazagira umenya ko ntwite amatwubaro abaye aho hantu kugeza igihe nabyariye nibwiraga ko mama azankunda akankundira umwana ariko siko byagenze njye nawe twakomeje kuganira onurayini nkweto utabizi kugeza mbyaye dafuta karame uracyaneza amatwi ngo uteze amatwubaro hari ubwo wampamagara gukambwira amagambo meza kambwira uburyo nkunda uburyo nyiteguye uburyo uzanitesha uburyo uzandinda kubabara nkumva navuga ariko nkaganzwa no kwikunda simbivuge umwana wanjye naramubyaye mbese kumubyara se waramwishe oya sinamwishe ko imbaraga zambujije kunywa wa muti wo kumukuramo zari zikinzitamiye sinari gushobora kwicira umwana ikindi igihe namumaranye mu nda baranjyanye kumisha mu mujyi wo kwa mubyara wa mama naramukunze cyane kuko niwe twaganiraga ari mu nda yanjye niwe muntu numvaga hafi yanjye nkamubwira akababaro kanjye dore inshuti nari mfite ndi hafi muri icyo gihe noneho nabwiraga ko mbabajwe n'uko mbeshya umuntu nkunda ari we wowe ariko mama na mukuru wawe nibo bamwishe bashyira mu modoka n'uruhinja barambwira ngo njye kubereka iwawe umusore wanteye inda maze tugezeyo umwana wanjye tumusize ku muryango turagiye nari ngise ngo mwa
mara muni ya niko mwamuteye mu musarani cyangwa mu ishyamba ubara ibyo mbwira byabayeho cyangwa n'ikinamico wumvise ni filimi warebye ibyo mbwira byarabaye nafuta kandi uko umwana wanjye yasigaye ahorera niko kuvugwa kugeza ubu ngubu nyumva amarira ye ngiye kuzasara nafuta ari we narenze ko Imana izamanije kutabyara irangije imanije kubyara mbyara umwana yavuka akarira n'izindi mpinge nkumva ijwi rya wa wundi wasigaye arira ndabikubwiye nuko byagenze ndi umubyeyi gito umanije icyo ushaka nafuta ko ntacyo mbwira ugiye nafuta ugiye he kugiye ntacyo mbwiye kuko ugiye he ndetse ko wanyagiye wabanje ukajya kwiyambura imyenda wanyagira ngo idushinge yego kuri mfite ikiganza arankomeza yanze kunda kuramuha uzi ko agufashe koko di nyiramugwe reka uradushime ajye kwiyambura imyenda iratuse nihorere sinshaka kumva iruhande dushi maze nturire usa n'icyaramuha we ejo munaraye ndirije ijoro ryose ariko niba ku wanjye mfite birangiye ariko wowe ntunyoreze imana unyoze icyo mwayikoreye muha umwayikoreye iki koko ntiwivuge utyo dushime mwana wanjye ntukitotombere imana kuko iragukujije sha yego ko imana itaranyemereye kumenya data maze igihe namukoreye data ntatandara nuko abandi banaherwa na ba se imana itaranyemereye guhura na mama maze igihe namukoreye cyatumye ko aza kunjugunya ku muryango wawe nijoro ntangire umuntu nuko njyamo n'abandi babyeyi ngira ngo duhinze twabo mbona ko icyo ugomba kwibaza si ibyo gusa ndetse ngo nige ndangize mbe dogiteri uvura kanseri umuvura iyo ndwara mbona kanseri y'inkondo y'umura ndekera aho dushi uvuze byinshi mwana wa dushi mama wawe muha uyu azakubere mama ntabwo atabayeho nyagukuru wambwiye ko mwansanze ku muryango wawe narize cyane nkawe akangira ku ibere akanyutse ugasangira n'umwana kugeza nshutse nzahora mbimwibukira yambwiye ko wazaga kunyuhagira ukansiga amavuta ukangira nshya mu gituza ugasinzira ukandira imbere ibikoze byakoze na mama wanjye niwe wabikoze sinzigera mwibagirwa abandi bihorere dushime mwana wanjye nuhirwa ntuzibagirwa uwakugiriye neza ntuzibagirwa abambaye hafi ndwaye cyane cyane muhawe uyu urumva dushime ndumva nyiramugore ariko ufite umwuka mukeya warekewe rekura dushime ajye kwiyambura imyenda yanyagiramo dushi hano ni iwanyu uhumure ntawe uzahagukura ni urugo rwanjye nawe ningiranya ngacikana ntihazagire uza kwakwirukana muhawe yaramfashije mu buyobozi nyabakunda kuranyaga ko dushi ceceka mwana we ibi ntacyo byatugezaho reka dutekereze icyo twakora sinzimva mwa nyabakuru wanjye ntacyo abaye arasinziriye gusa ntibishoboka ndabagucyoye no gusinzira nyabakuru ntiyansiga si ugusinzira dushi nyogokuru wawe umwuka yavugishaga wari uwa nyuma
Nyaramwe no munsi nakomeje kumukurikirana. Araruhutse reka twihangane. Ntubize se kwa baraga cyane. Naho yaje we. Dukonye napfuye. Twaravuganye ni yanzi. Nyanje kwiga koko. Nyago kunyago kanguka. Tango msuze kwa muganga. Nyago ku. Abiri konzi gakuvuza mbona nakuvuriza nyago ku. Tushi. Ibyo uvuga ni ibiki ko nyogokuru wasa n'udahumeka koko wakwikomeje ko ari wowe mugabo uri muri uru rugo? Muha! Nyogokuru wanjye ntacyo yaba undi abizi. Uranzika kuri iyi si nyine n'umba uwanjye koko nyogokuru. Si wowe wenyine ngira gusa. Dushe, uranyumva? Ubuse ngiye muha wowe. Cyo kureba muzehe Kamiri. Azanye akamyo nacyo tumujyane kwa muganga. Ikihutirwa ni ukumenyesha umuhungu we rega. Ubuse urabona uyu muntu yajya kwa muganga koko? Ntawe, wirimbwiye rwose. Ndabizi nyogokuru wanjye azanzanzamuka. Dushi, uri muzima cyangwa? Ni iki koko muhawe? Nyogokuru wanjye ntiyansiga. Nyogokuru ni ukuntu ankunda. Kuko ansiga. Nyogokuru, tugende koko. Nyogokuru, musezerano twasezeranye ni menshi cyane. Koko yarenze urampa muki? Iki gice cya mbere cy'umukino mwaramemukiye wanditswe na Kubwimana Serafina. Mwumvisemo Kalisa mwakinwe na Ndabananiye Jean de la Croix, Jacqueline mwakinwe na Mugeni Aime, Ubaruta mwakinwe na Mukeshimana Jeannette, Nimwiza mwakinwe na Nyirarukundo Beatrice, Muzehe Camille mwakinwe na Niyitegeka Gratien, Nyiramugwera mwakinwe na Murizaboro Marie Antoinette, Muhawe mwakinwe na Gasibirege Antoinette, Sugira mwakinwe na Karangwa Liliane, Tenina mwakinwe na Mukamusoni Josephine, Nirere mwakinwe na Irakoze Sabine, Naftali mwakinwe na Mukeshimana Musa, Nadushime mwakinwe na Mahirwe Ishime Yannick. Umutoza akaba ari nawe wafashe umukino ni Habukubaho Yasenze. Mugire ijoro ryiza.